Barnabas wikomeza kunyitegereza, erega ibibazo byawe byose ndabyumva kandi nankubwira ko buriya uramutse wemeye ukumva ibyo nkubwira, ibibazo by'ubukene byo kuvuga ngo iwanyu murakenye ngo nta mafaranga byose nabikemura. Erega njyewe nubwo ndi umugore wa bosi wawe ariko nanjye ndi umuntu. Nyagasani Mana yanjye, uyu mugore ndetse mu gihe bari batangiye ibyo nawe uri kwibonera hari undi muntu wahise ukomanga ku muryango. Uyu musore akomeza amubwira ati mabuja genda wihishe mu kabati. Akimara kwihisha mu kabati nta kindi cyabaye, haje undi mukobwa. Umukobwa atangira abwira uyu musore ati Barnabas, ese kuki ukomeza kunyihunza? Barnabas naho akomeza avuga ati rega ntabwo ari ukwihunza. Erega umukobwa akomeza amubwira ati rega nshobora kuba ndi umukobwa wa bosi wawe, ariko nyamara kuba ndi umukobwa wa bosi wawe ntabwo byagutangaza kuba n'ubundi mu minsi mike ushobora kuba waba noneho umukwe wa bosi wa. Umusore arumirwa, ndetse umusore ahangaha bigaragara ko umusore bakomeza kumufatiranya, uyu ni umukobwa wa bosi ndetse umugore wa bosi nawe wamwiboneye. Ati rero reka nkubwire ko ibi byose byakemuka nanabwira papa wanjye ko ngukunda. Umusore ubwoba buramwica, ako kanya hari undi muntu wakomanze. Uyu amaze kugira abantu bangahe mu nzu nawe urabyibonera, ndetse ni mu cyumba kimwe. Uwakomanze nta wundi, uyu ni bosi, uyu ni bosi. Reka ariko nkubaza akabazo k'amatsiko ureba kano gafilime, ndetse duhure muri komenti uraza kunsubiza akabazo k'amatsiko. Uramutse uri umugabo cyangwa se uri umusore, umuntu akakubwira ati ngiye kuguha amafaranga menshi ashoboka, ariko ayo mafaranga akaba yakwangiriza ubuzima, ese ibyo bintu wabigenza ute? Ese wabyitwaramo ute? Undebere uko bosi yakamubwiye ati aka kanya isaha yo kugenda irageze, niko Barnabas yahise yambara ku buryo bwihuse, ndetse nta n'ikindi hariya wakora. Uko bose aramubwiye ngo ugomba gufunga umuryango ko ntabwo uzi igihe ushobora kugarukira, nuko yasize abafungiranye bose. Umwe ari mu kabati, undi ari mu gitanda. Umusore nuko yagiye ndetse abafungiranye mu cyumba, ndetse nankubaza akabazo k'amatsiko, ese wakwemera ko inyungu z'ako kanya zikwangiriza ubuzima bw'igihe cyose kizaza? Ako kanya nta kindi cyabaye. Umusore akigera mu modoka yahise abwira bosi ati nibagiwe urufunguzo. Ahangaha umukobwa yarumiwe, yabuze icyo yakora. Bamufungiranye mu cyumba, uri mu kabati nawe yabuze icyo yakora. Nkwibutse ngo niba utari kuwasobanukirwa neza iyi filime yacu, uyu uri kureba ahangaha ni umugore wa bosi, ndetse uyu nawe ni umukobwa wande w'uyu mubosi. Uyu musore akimara kubwira bosi ko urufunguzo yarwibagiwe, nta kindi kintu yakoze, yaraje kugira ngo nibura afungure arebe ko bari abantu basohoka mu nzu. Ati ndakwinginze kano kanya mbabarira usohoke, ibindi byose twabivugana nyuma. Umukobwa akomeza amubwira ati Barnabas umenye ko ngukunda. Barnabas amubwira ati ndabizi ko ushobora kuba unkunda, ariko ibyo ntabwo ari ikibazo gikomeye kano kanya mu byo mfite, ahubwo ndagira ngo usohoke uve muri iyi nzu kano kanya. Umugore nawe arabyumva ko Barnabas yagarutse, nta kindi yakoze, nawe yashatse uko yasohoka mu nzu. Umusore umutima ubwoba ni bwinshi, ati Nyagasani Mana yanjye, niba nkize urwano undebera umugore. Ati niba nkize urwa none, Nyagasani Mana yanjye umbabarire unkize urwa none, kubera ko urabona ko nawe uyu musore muri rusange ibibazo byamukomeranye, yaba nyirabuja ndetse yaba n'umukobwa wa bosi. Aba bose nta kindi kintu bashaka kuri Barnabas, nta kindi nawe wabyiboneye. Nankubwira ngo reka iyi nkuru yacu, uyu musore, iyi nkuru yacu dukomeze tuyirebe. Ahangaha ni mu rugo rw'umugabo w'umukire, ndetse uwo mugabo w'umukire wubashywe cyane wagezeho agashaka umugore wa kabiri nyuma yo gutandukana, cyangwa se nyuma yo kubura umugore wa mbere, ari nawe babyaranye uriya mwana w'umukobwa tubona hariya. Ariko kuri uyu munsi ibintu biri kubera
muri uru rugo ndetse n'agahumamunwa. Abangaba ndetse bagezeho barahura mu gusohoka, ati ese uvuye he, undi ati se uvuye he, ariko bakomeza kuvugana ndetse babeshyanya, ati njye nagiye hanze, ati nanjye nari nagiye hanze. Umukobwa nuko yaje ajya mu gitanda araryama, atangira kwiruhutsa. Hariya nawe urabyumva, papa ise iyo aza kumusangamo byari kuba ari ibintu bibi cyane. Umunsi waragiye uricuma, ndetse kandi uyu musaza aba agomba kujya mu kazi akanataha. Mu gutaha nuko yaje asanga umukobwa we, ndetse umukobwa we aba yishimye, ni wa mukobwa wo mu bakire ubayeho neza. Ati papa waje, papa dadi. Umusaza nawe akomeza amubwira ati mwana wanjye rero hari ikintu cy'ingenzi nari kubwira uyu munsi. Ibi byose Barnabas arabyumva, nyamara sinkikubwira uyu munsi ahubwo ndananiwe cyane ngiye kuruhuka. Umusaza akimara kugenda, ndetse n'umunsi warakomeje uragoroba, ajya mu gitanda. Undebere wa mugore, uyu mugore ni umugore w'uyu mubosi. Akomeza amubwira ati ariko se buriya koko ese wanzanye hano kugira ngo nzaze kuba ivaze cyangwa se igikoresho cyo kuba wenda undeba gusa? Nibura ntabwo wanatekereza ko nanjye ndi umuntu waba ukeneye no kuba nyine. Umusaza aramubwira ati rega njye mbaniwe cyane, kandi ibyo bintu nk'ibyo byo rwose ntabwo njyewe nabishobora. Ako kanya nta kindi kintu cyabaye, umugore agahinda karamwishe, umushinya waramuteye, niko gutangira gufata telefone. Hari we yatelefonye ariko anivugisha, ariko se kuki Barnabas adafite telefone? Ari guhamagara nde? Ari guhamagara Barnabas. Undebere Barnabas aba yibere hariya aganira n'undi musore. Ati ariko nyamara njyewe Barnabas reka nkubwire, muri uru rugo njyewe mbona ari njyewe muntu utaragize amahirwe, kubera ko mbona bose bagukunda. Umusore akomeza ambwira ati bankunda se bankunda ibiki? Akageza aho ku kanya afata telefone, aritaba kuri telefone. Uwo yitabye ariko anamubwira ati igihe mba nagushakiye, ese ntabwo wumva ko mba nagushatse mu by'ukuri? Kano kanya duhurire hanze, ndetse ndagushaka cyane byihutirwa. Uyu ninde? Ni Barnabas ari kumwe nande? Umugore. Wabibonye ko uyu mugore afite ikibazo kimukomereye cyane. Nankubwira ngo biriya ngo bishobora kubaho cyane, itari n'ibya filime gusa, cyane cyane ku bantu baba barashatse abagore, ndetse akaba yarashatse umugore w'inkumi cyangwa se umusaza yisaziye kuriya, ari ngo akazi ngo k'umurugo karamunaniye. Ati si ibyo bya telefone uba urimo ni ibiki? Ese nta kuntu wagira? Aterega naguha icyo ushaka byose. Aha si mu ijoro, ibyo iri kubera hanze uri kubibona nawe. Umukobwa nawe nuko yaje mu ijoro, aza ahamagara ku cyumba cya Barnabas. Ati ese Barnabas uri hehe? Umusore rwose kano kanya ntakubeshye, nanjye ndabona bitangiye gukomera ibintu cyane. Uyu musore arafitwe, ndetse umukobwa mukomeza gushakisha Barnabas aramubura, niko kuza gushaka mu cyumba cya mugenzi we. Ati ese nabwo wandangira Barnabas ahantu yaba yagiye? Ati rero ndatekereza hari Barnabas muri aya masaha akunda kuba ari hanze, ari kuri telefone, reka nze ngufashije kumushaka. Ati oya, kumaho ngaho ndajya kumwishakira. Umusore aratekereza arumirwa. Barnabas ibye arimo turabizi, ndetse hanze ari kumwe na nyirabuja. Undebere ubanza akazi Barnabas yaragiyemo, baramubwiye ati njyewe n'ikitwa amafaranga cyose nakiguha, ariko kankemurira ikibazo. Barnabas nuko abakemura ibibazo, ndetse ijoro ryose. Ntabwo ari ibibazo bya nyirabuja gusa, ahubwo ni akazi. Hano Barnabas afite akazi gakomeye cyane, nawe urabyibonera. Barnabas ni umushoferi, agomba gutwara abantu bose muri uru rugo. Si ukubatwara gusa, noneho yarangiza akaza agafasha n'uyu nyirabuja mu kibazo afite kimukomereye cyo kuba umugabo we atakimufasha, mbese nta kintu amumarira. Nuko yagiye. Si ibyo gusa kandi nanone Barnabas ari gushakwaho urukundo, nande? N'umukobwa
n'umukobwa w'uriya musaza. Ibyo byose byarabaye, ndetse uko iminsi yagiye ikicuma, umugore nawe disobanura nawe yaragezeho akanyurwa, umusaza yageraho kwa kundi nyine avuga ati reka nanjye ndebe ko nagira gato n'iki byose, atari ko se buriya niba ejo bya bindi nyine byaranze, ese ntiwareka nibura uyu munsi. Umugore akomeza amubwira ati nanjye rero kano kanya ntabwo ndi muri mudu, ubu ntabwo ndi muri mudu yabyo, kubera ko nanjye nyine urumva ejo nabikubwiye uranga. Ibi byose mu ntangiriro byatangiye ari nk'ibisanzwe, ariko uko iminsi yagiye ishira ibintu byatangiye guhindura isura, ndetse mu rugo ibintu bitangiye kuba akavuyo. Umusaza atangiye kujya atekereza byinshi, ndetse umugore we aba yibereye igihe cyose ari kumwe gushaka uburyo yakemura ikibazo cye kuri Banabasi. Umusaza ariko kuza kuganiriza umukobwa we ko iminsi yagiye yicuma, ati mwana wanjye rero umaze kuba mukuru, kandi reka ndatekereza buriya ese kuba urangije kwiga kaminuza, kuba warangije amashuri yawe, ndetse kandi ukomeze utekereze n'uburyo nawe wagira urugo ukagira umuryango, kandi ntuzagire ikibazo. Umuntu wese wumva ukunda, umusore wese waba ukunda utitaye kuvuga ngo yaba ari inde cyangwa se akora iki, aturuka he, ibyo ntibiza umukobwa biramushimisha cyane. Umukobwa mwibutse ko hano yifitiye umusore akunda, uyu mukobwa akunda umusore witwa Banabasi, ndetse akaba amukunda byasaze. Nyamara kandi mu kumukunda ntabwo ariwe gusa umukunda, kubera ko uyu mukobwa ndetse na mukase bose bakunda Banabasi. Hano hari ukuntu baba bicaye muri salo batangiye kuganira, umwe akajya kumuca inyuma. Uyu mugore ndetse n'uriya mukobwa we bose nyine bacana inyuma kuri Banabasi. Ako kanya Banabasi yibereye mu cyumba, uko umusore yakibereye mu cyumba ndebere, umukobwa niko kuza ati Banabasi wambabariye ukambwira ko unkunda, ibindi byose ko mfite uburyo nzabibwiramo dadi. Umusore akomeza amubwira ati rero ni ukuri ndakwinginze, ibi bintu ndagira ngo tubihagarikire ahangaha, njyewe naje kuba umukozi hano, ntabwo naje kandi icyo nzi cyo papa wawe yaramutse ibintu abyumvishe, ndatekereza bitamushimisha na gatoya. Umukobwa akomeza kumuhatiriza ati ibyo ntibigutere ikibazo, ibyo nakubwira ko nta jambo rimwe nshaka kumva uvuze, kubera ko dadi papa ibintu byose namubwira yabyumva. Kandi koko wanabyiboneye, ise yamubwiye ati ntugire ikibazo rwose mukobwa wanjye, nta nubwo nzigera ngendera ku marangamutima y'umusore uwo aho akomoka, cyangwa se ngo ava he na he, cyangwa se ngo akora ibiki n'ibiki, ibyo byose ntabwo bindeba. Ibyo byose byarabaye. Uyu musore twamubonye nawe ni umukozi hariya, ndetse n'umusekirite akaba anateka, n'umukozi wo mu rugo muri rusange. Niko kuza gutekereza, ariko se Banabasi buriya mu by'ukuri ati ibintu byaba bimaze kunyobera, ese mu kanya gato ni gute najya kubona nkabona mabuja avuye mu cyumba cyawe aseka anezerewe yishimye, no mu kandi kanya nkajya kubona nkabona umukobwa we Banabasi. Ibintu bitangiye kuntera amatsiko, ibintu rwose ndumva bitangiye kuntera amatsiko cyane. Umukobwa hariya kandi koko mugani ibintu biteye amatsiko. Iryo joro ryarakeye, ndetse uyu musore uko yakageza hari ikintu yabonye, atangira kwibaza atari ko se Banabasi aramuhamagara ati ngwino hano usobanurire, ese ko nzi ko uru rugo tubamo turi abagabo batatu, ndetse kaba ari boss ufite umugore, cyangwa se ese izi purida utu dukingirizo twageze hano gute? Nyagasani Mana yanjye, ubanza Banabasi muri rya joro ibyo yakoze ari two yakoresheje, yarangiza akaza kutujugunya hariya. Ibyo byose byarabaye. Umusaza ibintu bitangiye kumucanga, atangiye kujya yibaza ati ndatekereza uyu mugore ashobora kuba hari ikintu ari kumpisha,
nibwo kugenda mu modoka abwira Barnabasi ati Barnabasi rero muri iyi minsi ndabona umugore wanjye yarahindutse, ndagira ngo ngusabe akantu kamwe, ndagira ngo ujye ukora ibishoboka byose umuncungire undebere muri rusange umugore wanjye ninde umuvugisha, ese ni bande bagabo. Uko yakabivuze kuri ya Barnabasi ubwo butangira kumwica kubera ko azi neza ibyo akora, ndetse ariko bose akomeza amubwira ati ndamutse umumboneye icyo nzi cyo naguhemba, ariko icyo nzi cyo namwica. Siniyumvisha ukuntu umugore wanjye yaba adashaka kunyiyegereza. Ikigaragara hari umugabo cyangwa se hari umusore ushobora kuba uza akirirwa ati ariko ngewe rwose ndamutwara, ariko niyo mutwaye ntabwo rwose nta n'ahandi hantu mujyana. Ibyo byose byarabaye. Barnabasi bamuhaye n'inshingano zikomeye cyane ati Barnabasi ugomba kujya uncungira umugore wanjye. Ariko se ubundi hariya Barnabasi we azacunga, ese azahitamo gucunga ndetse yicunge? Namubwira ngo aka gafilime ndabizi wenda wihangane gafite iminota 20 n'ingahe, uyifate yose uyirangize nibwo uraza kubona iherezo ry'ibi byose. Ibi byose byarabaye, ndetse uko Barnabasi yagatwaye bosi we uko yakamujyanye baratwereka Barnabasi hano aba yibereye kumwe na nyirabuja ati ariko ni ukuri mabuja, ni ukuri rwose bosi yambwiye ngo njye mucungira, ese kandi yambwiye ko uwo azafata nta kindi kintu azamukorera, azamukubita, azamushyira mu rusasu rwo mu mutwe. Barnabasi akomeza amubwira ati ndakwinginze mabuja wambabariye ibi bintu bikaba ku nshuro ya nyuma, kubera ko ngewe ni ukuri ndukumva nashaka gupfa rwose. Umugore akomeza amubwira ati ibyo bintu ubyibagirwe, ese buriya ikibazo ufite ni ikihe? Ibibazo by'amafaranga byose hano Barnabasi ngomba kugukemurira ikintu kitwa agafaranga. Ese urabona nawe erega ubwo bukene bw'iwanyu bwo kuba wita kuri iwanyu ari we wenyine, ndetse byose biraza gukemuka. Byose byarabaye. Barnabasi hano nta gahenge bamuhereza, nta mwanya wo gutekereza, nta mwanya ndetse wo kuba hari ikindi kintu yakora. Iyo Barnabasi adatwaye bosi agomba kuba ari kumwe n'uyu mukobwa wa bosi bari kuryoshya, ndetse kandi Barnabasi ibi byose ni ukumwinga kubera ko ntago bimurimo. Yaba atari kumwe n'uyu mukobwa nanone akaba ari kumwe nande wamubonye ari kumwe n'umugore. Ako kanya Barnabasi ari telefone yamuhamagaye, ndetse telefone arangije abwira n'umukobwa ati ndakwinginze basi nta kibazo, basi niba urukundo ushaka nzaruguha, ariko reka nitabe mushiki wanjye. Ukanya telefone no gutangira kuvuga na mushiki we ati ese wamenye ko mushiki wawe ari ku bitaro, ikindi kandi akeneye kubagwa, ndetse wakwihangana ugashakisha uburyo ki wabona amafaranga, ngewe ndi inshuti ye ndamugwajije. Barnabasi ahangaha ibibazo bitangira kumurenga atari kose ni ukubera ikibazo byose ari nge bizaho. Mana kuko ndakwinginze wambabari ugatabara mushiki wanjye. Hari ukuntu hariya ari wowe muntu uba ugombye kuba uhagarariye umurya. Baratwereka ibi byose byarabaye uko iminsi yakicumye, ndetse mu gihe gito cyane ibintu byatangiye guhinduka. Ibintu byatangiye guhinduka uko bitari byitegerejwe. Umugore ahangaha nawe urabyibonera, ni kwa kundi umuntu ajya kumva yasamye. Abagore tureba kano gafilime cyangwa se abakobwa namwe murabizi ibiriya n'ibimenyetso bikereka ko ushobora, ndetse ntabwo ari ushobora ahubwo kutwite. Umugore arabyibaza biramucanga. Ako kanya Barnabasi we bariya bari hariya, uriya mugore ari mu biriya, ndetse Barnabasi ari masenga ati nyagasani Mana yanjye ndakwinginze kuri uyu munsi nanjye ndumva ashaka kuba umuntu mwiza. Nyagasani Mana ndabizi maze gukora ibyaha byinshi cyane, naciye databuja inyuma ku mugore we, ndetse ndagenda nkubagana no ku mukobwa we, ariko kano kanya ndakwinginze Uwiteka ngirira imbabazi, ngiye kuba ikiremwa gishya. Ndetse ahangaha baratwereka uyu mugore uko yagahamagaye Barnabasi ngo baganire. Barnabasi avuye gusenga, twamubonye hariya Barnabasi ari gusenga ati mabuja rero nukuri ndakwinginze ibi bintu tubihagarike kandi arabikubwiye. Bosi aramutse agarutse akava mu rugendo agasanga
agasanga ari njye wakoze amakosa yo kuriya njyamana nawe, umugore arangije amubwira ati ibyo bintu byibagirwe, kubera ko hano kanya ikintu nguhamagariye ni akantu nshaka kukwereka gatoya. Ese Barnabasi wari uzi ko Barnabasi agira ubwoba, wari uzi ko aramwereka ati erega fata urebe, erega ndatwite ndetse kandi inda ntwite, reka nkubwire ko ari iyawe Barnabasi. Umutima waramuriye, ubwoba bwaramwishe, atekereza ukuntu ibibazo afite bishobora gukemuka, ndetse hari ni kwa kundi ushobora guhura n'ibibazo bikomeye cyane ukumva nyine ari ibigeragezo, ndetse ikintu kiba cyabikemura ni kwa kundi umuntu atekereza kwiyahura, ndetse ugasanga ibibazo birakurenze. Ese hano uri Barnabasi nakubajije akabazo k'amatsiko, wabigenza ute? Barnabasi akomeza kubitekereza ko nta kindi kintu yakora, ako kanya agomba kujya kureba n'uriya mukobwa. Umukobwa atangira kumubwira ati Barnabasi rero kano kanya naguhamagaye mfite akantu k'ingenzi cyane nshaka kukubwira. Uyu mukobwa nawe sinzi ibyo agiye kumubwira, ahari we ashobora kuba agiye kumubwira inkuru nziza. Icyo yazanye nta kindi, yamweretse nawe aka gapimo turakazi, ndetse nawe reba kano gafilime aka gapimo urakazi. Noneho Barnabasi ibyo yatekerezaga byose undebera ngo umuriro uramwakira, ati ese urabona iki kibazo nagikemura nte? Ese koko ni gute watinyutse ugatwita nyagasani mana yanjye? Nurese ari kuvuga ngo nigatwita kandi arabizi neza ko ariwe yimuteye. Ati rero ndakwinginze nyagasani mana yanjye umbabarire ibi bintu, reka ndibana njya kwiyahura kubera ko njyewe inkuru data buje aramutse ageze n'akayumva yanyica. Umukobwa aramubwira ati Barnabasi humura, ahubwo dufite kureba icyo twakora, kubera ko njyewe data aranyizera kandi aranzi, ndetse data yanasezeranye ko igihe cyose nazabona umusore nkunda ibyo nta kibazo kizaba kirimo. Barnabasi disi dore uko byagenze, niba yarabyakiriye akumva ko ibintu bigiye kugenda neza, baratwereka nakubwiye ngo agafilime kacu reka ukarangize, harabura iminota mikeya cyane ndetse umenye amaherezo yabyo. Ese ubundi ibi bintu biramutse bibaye mu rugo byarangira bite? Umusaza uko amezi yakicumye, ndetse ni nyuma y'amezi 3 yose, ari naho bariya umusaza niko gutangira kuganiza Barnabasi ati Barnabasi nizere ko ibintu byose wabigenzuye neza. Ese hari ikintu waba warabonye ku mugore kidasanzwe? Reka tujye mu nzu wenda uze kumbwira neza. Ese haba hari umusore cyangwa se abagabo bigeze baza hano? Ndetse baratwereka ahangaha baganira. Ati rero Barnabasi ngaho mbwira, ese nta muntu wabonye? Umusore arangije atangira kubwira bosi ati naramubonye. Umusaza arumirwa ati ninde ukekwa? Ati nyine urumva ni njyewe. Umusaza arangije aramubaza ati none se ni wowe wagiye ukajya uryamana n'umugore wanjye? Umusore arikiriza ndetse no gushidikanya ati Barnabasi ni wowe wagiye uryamana n'umugore wanjye ndetse umutera inda? Barnabasi arikiriza ariko yego bosi ni njyewe, ariko ndi gusaba imbabazi. Ati none se ikindi kintu ndi kukubaza, ese ni wowe wateye umukobwa wanjye inda? Umusore nabyo arikiriza ati bosi ni njyewe. Barnabasi ibyo bishobora kuba bigiye kumurangiriraho, ati rwose ndabizi ko byose ni njye wabikoze, ariko ndi gusaba imbabazi. Ese hariya wasaba imbabazi zihe? Hariya nta zindi mbabazi wasaba? Ndetse kandi umusaza ibintu byaramurenze kubyakira, akomeza abaza Barnabasi waratinyutse utera umugore, uryamana n'umugore wanjye umutera inda? Barnabasi waratinyutse utera umukobwa wanjye inda? Nuko umusaza yihiye inyuma gatoya no gufata imbunda ndetse no kuza yihuta cyane ati Barnabasi
bana basi ibintu wakoze ni ibiki? Burya rero nta kintu kitagira amaherezo, urugo rwose ako kanya rwatangiye guhungabana ndetse kandi icyizere gitangira kubura n'amahoro. Iyi nkuru yacu nuko igera ku musozo ndetse ubanza bana basi se ibyo birangiye. Reka nkubaza akabasi, ese iyaba ari wowe umusore ndetse wari kwemera ariya mafaranga koko, cyangwa se wari kubyanga nubwo ubuzima bukugoye? Ese wabigenza ute? Ari igitekerezo cyawe hasi ndetse nankubwira ngo niba nkunze filime zacu reka dukomeze tubane hangane kuri Bushake TV nkubwira ngo ciao ciao.